abana muri hano rero nguko mu gitaramo abagabo rwose bashesha akanguhe maze bakwicara impande y'intango abana bari kuvuga ngo harimo ubusa ntago harimo ubusa harimo kuri harimo amarwa baricaraga rwose bagasangira bagasabana bakaganira bya byiza bakanagabirana basoma baryoherwa aha mwabibonye rero ngayo nguko ariko amarwa yose twahishiwe hano agomba kubanza kubaha umugisha niyo mpamvu bimutse hariya bakegera no ku kindi kibindi natwe erega natwe biratugeraho biratugeraho rwose reka babanze babihe umugisha amashyi rwose amashyi babihaye umugisha rero ubwo rero nyakubahwa padiri unyemereye ndabona kandi rero babingiye rwose ni karibu nimukomeze mutambuke rwose babyeyi beza mutuzimanire uko mwabiteguye kandi mutugenere uko mwabigenye za santrari namwe mwegereye intango y'amahoro ni karibu rwose ni karibu ni karibu umuyobozi wa santrari
kukwa niri ngiro yanje yo sari yakomoka ho nineze guhungabana Zerero abantu bari imbere rwose hariya udahangarwa niyo buhungiro Padre kumbi ati mu rugo rwanjye nta kibuze kandi ntabwo abantu tuhata amazi gusa ibyo kurya birahari Thank you.